Aho uri kwa muntu twakugoye imana. Ishakoshi. Ishakoshi ziri waje. Uriya mumere ko yari yifise. Hasi man. Man, yaringi nje nayibuze. Ya bro, man, ya diyama. Bavuze ngo iki? Hari ibidasangirwa, bro, hari ibidasangirwa. Man, buruse wazibitse. Eh. Buruse wagiye kuzitsimba, man. Barampamagaye, reka mbanze nitabe chérie wanjye sha. Uri kuvuga ya beach yo mu Ngagari se, man? Cyangwa cya kirombe niho umuswera yagitangiye. Nawe renga ubu. Hello. Ah, chérie wanjye, umeze ute se? Umuswera afite icyaro guca mu Ngagari. Ajya suderukana nkubwira ko ndi ntara, uzi ko ubu ngubu ndi hafi gusubira hanze muri Canada. Rwose ubu nari mvuye kuri Park House kureba ukuntu ibintu byose bimeze. Ahubwo reka tubonane yarisi nari mvuye no kubitsa amafaranga. Sawa, ubwo ntarebe, reka nze ndaje njye kugura akantu, chérie. Sawa. Ariko se man, ubundi mwabaye iki? Eh? Umva nyine, man, ubu hari za kembo, man, urumva ziriya stuff, harimo ishakoshi, urumva harimo za stuff z'iki, z'amashanete, harimo n'amaringi. Shanete ya mbere si uyambaye se? Ikigoryi, ngi ntabwo ari shanete. Ni Iyi ngi ntabwo ari shanete kanya. Ntabwo njye mba busy, man, mba napfufutse basaza. Ahubwo man, ufata stuff zacu ukajya kuzitwerera amaguci, urumva. Bari barandabagura, ngende umukire. Amani, man, bariya ngende nanaguha, man, umukire. ngira ngo Oya, ukuramo oya, ibyo oya. warangwa, nta Iki mikino, man, kintu irimo. iki kintu ukibitse gatoya. Uzi uburyo tuba Ikiboro ukibitse ntabwo uzi uburyo tuba kiragera, man. Rero se njye uzi uburyo tuba njyewe ndi igare se? Uzi uburyo tuba twatigise? Uzira shakoshi umuntu ajya kwitwara. Man, bro, umva nkubwire. Ako nirirwa Umva. nsimbuka ibipangu, Umva, nsimbuka man, amabati. Umva noneho, ntabwo ucishe for gang, man, ntabwo ucishe for gang. Ndabayobora, Right now, man. basaza. Njye Right now, man. nzabayobora. Tuguteye ahuzu, man. Njye nzabayobora. Ntabwo wowe, man. Ntabwo mbayobora. Ntabwo dusubiramo, ntabwo Shyiraho, man. dusubiramo, bro. Shyiraho, man, shyiraho, Njye shyiraho, man, nzaguma noneho tuteze mbayobora. no gushyiramo, man. Njye nzaguma mbayobora. Wowe uri mu Ntabwo we, man, mabici. uciye. Ariko Ntabwo mubika uri snitch, man. ni njye mutwe wa Ntabwo Uri turi mu snitch, man. magenge. Uri Mumbuze rero. snitch, man. Mumenye ko muri Ushyire numva, man. Urumva? Cyangwa byo, man, gaswe. Oya, Man, we, man, oya. uri shit, man, we, nta n'ikintu, man, we tumuco, man. Najya gushaka abandi, man. Ntari man, we Genda tuguteye munsi ahuzu, y'ingutiya man, we we, man. ntabwo tukiri kumwe, bro. Agapaka. Eh, mumaze kurengwa sha, mumaze kurengwa. Mwana wa, nkurikije ibyo mbonye hano mu gitabo sha, mwana wanjye, isi iragoye, ugomba kwitonda kubera ko iyi si kabisa ndabona ibintu biyiberaho byo atari byiza cyane. Mama, urakoze kubw'inama ungiriye, nzabikurikiza. Sha, urakoze kuba wumvise amabwiriza nkubwiye, kubera ko abana barangiritse muri iyi si. Mama. Kandi abenshi bamaze kwangirika, urabona ibintu bikora. Mama, ubu rero hari umwana ugiye kuza kunsura, ndumva naje ahubwo kamurebe. Sasha, genda muri. Eh. Chérie yanjye, meze neza. Ko wabaye keza se? Sha, wabaye keza n'ukuri. Urakoze. Umva, uzi ko noneho ugize amahirwe usanze mère ahari? Umva, ndakumbuye noneho. Sha, ndamubonye. Muraho? Mumeze mutese? Tumeze neza, nishimiye kukubona. Nanjye nuko nishimiye Sha, kubabona. Karibu. Murakoze, ndabyishimiye Mama, cyane. uyu ni wa mwana w'inshuti yanjye nakubwiraga. Sha, nishimiye kumubona. Nanjye nishimiye Imana kumenyana iguhe nawe. umugisha. Yego. Kuza kudusura nawe twari tugukumbuye. Ni ukuri. Mama, kunsezera zuradusira. Sha, ndananiwe, mvuye ku kazi, ndumva ibitotsi birenyishe, ngiye kuba nduhutse, bye. Okay, sawa, nta kibazo, ko nsigare nganiriza umushyitsi wawe. Umva shu. Amakuru se Kumva y'iminsi? nkubwire, nkufitiye story zirenze. Yego. Sha, ni ukuri. Ngaho nyuriramo rero. Nari ngukumbuye. Umva. Maze Nanjye nayo ngukumbuye, ntushobora kubyumva. Umva rero nkwibwire. Eh. Sha. Ba bashuti banjye bameze neza, ariko ntabwo duheruka gusohoka, twakongera tugasohoka se shu? Umva ako kantu nk'ubu. Ngo sha, umva rero nkubwire, muri ino minsi nsigaye mfite umutipe. Umva shu, umva, uza ahantu aba muri Canada. Oya! Ejo bundi nk'uko yaraje, yarambwiye ngo tugiye gusohokana ejo bundi. Ko mubaza abahahi. Ukuntu ari ibogari, mukwereke. Ngase mu Kagame tuvuga ati mana, kaze mwereke shu. Ndakeka ari uyu. Reba sha. Korenze. Umva, Mbega ararenze umusore ukuntu mwiza. yambara neza. Reba amatuza, umva chérie. Umva, imiryango Waratomboye. bahagaze ari. Waratomboye rwose, ariko Sha. nanjye ni ukujya ukanshakira hakurya. Sha, nzamubwira nawe aguhe pasi. Yego, Yambwiye ko sha. ari abashuti be Umva. babana hanze. Uzagira vuba nanjye ayinkubire, ubundi koko hahire rimwe. Umva, ngomba kumugushakira umushuri nawe, ndetse mwatandukanye. Wawe undi twaratandukanye, ubundi njyenyine. Sha. Ariko kumva nkeneye uwundi muntu mba hafi. Sha, umva, biraza gucamo vuba byihuse. Yego chérie, bijyemo rwose. Twabonye abashyitsi, sister, gute wabwiye? Nari mbizi ko hari n'ubundi uri buze kutu. Ariko nareba nari nanasinziriye. Mukomere cyane. Mwaho? Komera, komera. Mumeze mute? Yeah, tumeze iminsi myinshi. Yego. Mwadusuye. Turabishimiye ni ukuri. Natwe turabishimiye. Sister, nawe kamusura, nawe nimwerutse njya kuryama. No wanjye, kuko nawe mba nkukumbuye, uraza ukigumira mu buriri gusa. Nyine urabizi ni stress z'akazi, ariko nta kundi. Sha rero ngiye hano nakubwiye nyine kureba mutipe ufitanye gahunda. Ntacyo, umushyitsi gusa namwishimiye. Ariko uzaza kumurebe. Ni munshuti wawe umwe waza kuvuga, munshuti wawe mwiganye. Okay, ibiganiro byiza. Sawa. Twabishimiye, sister, sawa. Sawa. Umva shu, uyu niwe bro wanjye nakubwiraga wiga hanze, ariko muri iyi minsi yari ari mu karuhuko. Niyo mpamvu yabaye aje. Yego. Rero hari akandi gahunda nari mfite, ubu niko ngiye kujyamo. Uragiye? Bibaye ngombwa ko ngenda, ndahabonye, nzagaruka ngusura ikindi gihe. Sha, urakoze, nanjye nzagusura kandi Sawa. werekeze. Yego. Njyewe ndayatse, sinzi niba batamufashe. Bamubwire, ngewe gahunda z'uko twazipanze nazikoze uko Kambe twazikoze, nicaye sibyo? gatoya. Umutipe musize njyewe ibaze ko azi ko ndi no muri douche, ngenda. Azi ko uri muri douche? Mama, boro zireba. Umva se, boro zirahari, boro zirahari, ziri mu gikapu man. Man, bora zirahari, bora zirahari kabisa. Zibitse fresh. Oui chérie. Bora noneho, bora duhagaze. Yeah. Wakinwe n'iki n'iki, urumva ibintu byose twabishyize ku rundi rwego. Ndaje, reka nze nitegure. Noneho ndashifone, wakinuwe. Reka nze nitegure, ubundi duhure ahandi dusohoke, ntaribi ngenge. Noneho ngewe wajya Hafi kurangiza kwambara. Ngewe ubundi wajya ngisize douche. N'abasikoro muzi ko nagutse. Sawa, ntaribi, reka nze. Hari ibintu byagenze neza, ndagaswe wallahi. Ni fresh. Ahubwo umva se, urumva ko nyine ibintu n'ubunini inyungu zacu twese, ubundi ntarantu ngiye kujya yazanayo boro, urumva? None se urumva najya muri hoteli nkaza nta boro nzanye kandi za danger no ziko? None ubwo urajya ngo ugende? Unashaka? Iyo phone mpana agafunguruzo. Hanyuma undange nayo amakoti twacomoye kwa Karori ahantu ari, hanyuma mpite nyafata kugira ngende Ugenda nawe. byakora man. Kandi ngiye kurasa imizigo ya danger man. Imizigo ya danger. Man, mwagiye mureka ibintu by'ubufu bimeze gutya muri Amani, tongera kuturaburiza man. Tongera kuturaburiza ntabwo man. mbaraburiza. Nawe kandi w'ikizoza. Neza telefone. Ati uru rufunguzo. No, tongera kuturaburiza man. Genda kandi ubikorere uzungu, urufunguzo nawe man. Wa irahagana hehe? Genda uri mu cyumba man. Muri garde-robe? Aya. Mu cyumba. Mwiri garage aho mwiri. Man, wabizi. Umva se, noneho ndaje tubikurikirane, mwebwe ntimugire wasi. Okay, cika, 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 cika. Ngo dusubire. Dusubire, dusubire. Umva se, none se boro ninde uzibitse, ni wowe cyane irangiye? Ni wowe uzisigiye man. Hasi man, wowe boro man, usurona man atatu uraburiza uriya muniga. Mbese ubireba man. Amakote arayajyanye, telefone urayimuhaye, na boro niwe uzibitse. Mbese man ataza kuturaburiza uriya Ahantu muniga. ahantu turi bumusange turahazi man. Nibyo man. Musange ari kwa turahazi ahantu. Hari ibi, reka tuze kubireba, sibyo? Sawa, reka tuze gusubira. Nari nkukumbuye. Nari nkukumbuye. Nanjye nari ngukumbuye. Mu muhanda habayemo ingorane nyinshi, niyo mpamvu natinze kugera hano. Niyo mpamvu rwose reka tubonane mbere yuko njya hanze muri Canada, tubanze tubonane. Chéri uzigende. Ariko se buriya bantu bakwicarira hano. Reka tube twicariye hano. Yega niyo mpamvu wambaye neza. Wambaye neza, ibintu byarampenze. Sha watuguriye tunatuguriye, nayiguriye muri Canada yarampenze. Sha ndabona ari sawa none agakweto uhagaze. Wabonye inkweto mpagaze se? None umunsi twagiye mu rukiko none tugiye gusezerana neza ku murenge, nzaba nambaye imyenda myiza yo muri zahabu. Njye se wazanzaniye agakanzu gakuye Canada. Ahubwo tuzajyana muri Canada nkujyane muri shop yaho chéri. Ndumva ari sawa cyane. Byose. Yo. None se mugingo uramubuze se? Man nanjye ndamushatse hano hose none. Man nanjye ndamubuze man. Location wese ndashatse cyangwa. Man buriya ntago muri kunjya man. Buriya ntago muri kumwe man. Wowe nagaruka kujya. Man ntagaruka kunjya buriya. Ntago ntubizi se ko ngiye ntago hereza. Nese man reka nkwereke. Ari agafone ngiye kumuhamagara sinzi uko rwitwa. Oya ushaka kuba wibeshye ingero uyikompoze man, ingero uyikompoze. Ntago nabyumva man. Oya wowe kugira ngo ndikubeshya uretse nkwereke. None nibaza umuji bro uzi se? Umva. What the fuck, man? Yakariye urwara. No. Birisire yakariye urwara. I don't understand it bro. None se tumunere. Reka tumunere. Igitekerezo cyiza. We reka tujye tumuhiga hose tubuze kumubona. Tumwitumeho. Tumwitumeho. None ubwo ko ibintu byose afite. Ya man bya byangwe byose. None ya phone byose nuvuga ngo yabijyanye. None reka nkwe tugatekereza. We reka nkwe tugatekereza. Reka tumuhiga hose tumufatire. Siko gahunda zimeze. Fata kubi. Ducana ngaho. Ariko se hano nta baseriveri bahabara? Baromani. Kada hano nta bantu bahaba ariko ntacyo reka. Bashobora kuba ariko hano hantu batanga service. Service hano bayitanga nabi niyo mpamvu utanza kujyana muri Canada. Reba nk'igihe twahagerewe. Muri Canada batanga service neza chéri. Reba nk'abantu bari baje kunseriva ukuntu bari bambaye neza. Bazanye inkoko. Bazanye inkoko n'ifi nihitiramo icyo nshaka. Ndabona ari sawa. Wayibonye bro. Rero ubona ibi byose sawa. Umva. Imeze bite? Bongo bro. Imeze bite? Imeze fresh. Bro. Gongaho man. Gongaho bro. Ntabwo uzigonga se? Ntabwo uzigonga? Tuvugane gake. Tuvugane gake man. Shuko bagutwara. Man tugende man. Mugende ndaje mbasange arahiye. Ase ubundi aba bantu ni abahe? Ase ubundi abasazi ubundi mugiye. Akana kari shu ubundi aba bantu ni abarwayi. Wewe wakundanye n'umurara brother, wakundanye n'umurara sibyo se? Uretse uraje urebe. Ushaka no kuturaburiza se? Baraburiza iki? Ushaka kuturaburiza? Baraburiza iki? Ntabwo tuzi. Man mwetse kunkura muri Ntabwo tuzi bro. Ntabwo mbazi nta nawe mbazi. Fata ninja y'umugabo warekanye n'abo bantu. Wayava mu mashere nawe. Ntabwo uzi ibintu byawe. Uretse gato. Pereza boro zanjye bro. Uretse gato. Boro zawe zihe? Boro zawe zihe? Uretse ariko umva sister. Iyi phone yaguze amafaranga nayiguzeho. Uyu ni chéri wawe. Va mu nzira, buvuye mu nzira. Ave mu nzira ndekera umugore, ndekera umugore. Kumujyana ese ari ikibazo. Kuba bagiye kare. Ariko uri muri abasazi. Pereza boro zanjye man. Toka yinja. Nzunga izanjye. Toka yinja. Nzunga izanjye man cyangwa twambara. Abantu muraziranye cyangwa basaza abangaba ntabwo nabasaza. Reka nkwereke mu karita asa gushuka bari maragushuka. Basaze. Uyu ni nkwereke. Yenda nkwereke kariya sibyo. Uretse uyu ni ibi ni ibintu bahimbye ntabwo ari njyewe. Ntabwo ari njye. Uyu ntabwo ari ntabwo ari njye. Yese ko ngera mu modoka ngenda nambaye bote. Pereza boro zanjye man. Koramo man. Koramo man. Mwe muretse gato yatumvikanye. Mwe muretse ngizo man. Yabanje izo ngizo man. Kuramo ikote ryanjye man. None se kuramo man. Hagarara ufane we, hagarara ufane. None se ubundi aba bantu kuramo man. Cyemanemo kuramo man. Kuramo ibyanjye man. Gabanya man. Fata mwana. Kuramo ariko man. Ikote ryaniko akagashati man we man. Ubundi basi uyu ni wabaga hanze. Iyi ni imigabane twagabanye. Imigabane bro. We wakunze ibandi koko. Ako nawe uri idage kazi. None ukunda ubukana. Abona ubu nawe wabona ari ibandi mu kandi gace. Mwetse kunda buri sawa. Abatipe b'iki gihe ni ukumwigiza. Ahubwo nawe uri ibandi se. Kuramo. Umuntu nkawe koko Utayikandagira. Wembe sire zana iyo myenda utayikandagira. Mani ibintu murimo murabizi. Umuntu uba muri Canada niwe bakuramo imyenda koko. Muri Canada iki gikobwa cyo ni icyabo. Twajyanye kigiye gutekereza kiravunika. Byose nigishaka iki wambeshere we twarakwizeye tugwa buri kintu cyose none. Mani fata hejuru, fata hejuru shaka. Mwetse kunda ese badufashe. Isi yangwiriyemo. Ade wowe uri kubona muko. Uraseka nagagusigira. Sheri wamvuganiye ko. Sheri sheri biki? Umva ntibashaka byose bakuye. Ugiweho umwanya wantesheje wowe. Umwanya wantesheje ntibashake byose. Diaspora ngaho genda. Nta mbabazi nsabye. Aba ni abasazi babarose baba. Wewe no kugira nk'imizi. Umukobwa kwa Kamila. Nese umuntu. Umukobwa kwa Kamila. Urangwa imbunga avuye ngo muri Canada. Njye nari kavuye hanze gusa nyine nimba batipe b'iki gihe ari ukubameze. Nasigara nambaye ubusa. Sabine nayo kwihangana kuko akundanye n'imbogo. Mba nimushaka byose mubikuremo mubijya. Bye dore nzira ngiriya. Mugisigarane mugikorere ibyo. Sheri umva se. Bye. Tugiye gushopinga ibindi sheri. Rekana n'inzegera. Fata iyo ngiyo mwana. Fata iyo ngiyo twigende.